Yes, nanone twikomereza na episode ya kane ikibi. Ikibi aracyari savime nkuko bisanzwe narababwira n'ushobora gusanga iyi filime n'ibintu byoroshye cyane zachtv.com. Ahangaha n'ushobora gusanga filime ibingibi nibyo twagiye tubona mbere na mbere mugomba kubanza nka mbere kukuntu mbere na mbere byari byifashe akanagatangira. Dukomeza na episode ya kane. Bimeze bite? Ibuye riraboneka cyangwa umwana ararikomeraho? Biragenda gute? Ese umufasha ari buze kumubona? Baramubwiye ngo hari umuntu uzagufasha kandi uzamumenya. Umwana imbaraga arazifite. Ikibi nacyo gikomeje gukoresha tekinike nyinshi. Nakubwiye filime irimo ibyamamare. Uyu mwana muramuzi muri filime bita Furafura. Furafura nawe akarimo. Muzehe Kevin nawe mwamubonye akarimo. Abakinnyi b'imena mwababonye ni benshi. Nyina wa Mbogo ni mwamubonye. Ukibaza ariko se nanone biraherera hehe? Umwana akomeje guhigwa. Umwana yirirwa mu mashyamba, akarara mu mashyamba, agomba gufata inzira akazagenda paka akazabona umuntu uzamufasha. Ese azamubona cyangwa? Ibyo byose kugira ngo bimenye filime irari savimbi ndari na nizajya naga ari bya bindi bakora filime ngo wumve ngo bagezeho barayireka itarangi filime izarangira ngomba kurangira. Ibyo byarabaye. Filime rero yacu bise ikibi. Ese kuki buriya rero arigiye mupinga buriya mukazemera ko ibintu byababaye ikibi kibaho? Ubuntu bagikuzimo ntabwo mwumvise umuntu bita Alice yitangira uwamye ababwira ngo ngiwi yagiye ikuzimu. Najyaga mbyumva zamani ariko ubwo buhamya buracyari n'ubu ngubu uyu munsi wa none ndakeye ko ubukeneye wabubona. Filime yaratangiye, ikibi kiraza kirananirwa, bohereza uwa kabiri nawe kugezana n'ubu ngubu byamubereye ingume kugira ngo abone ibuye. Abana nabo bakomeje urugendo, bagomba kubona Imana y'ubutaka, bagomba kubanza bakagera ku mupfumu bakabona Imana y'ubutaka. Barabizi nanone barimo baravuga baturiye mwari uko ikomeza gutinda ni ibuye yarimo arashobora kugenda amenya kurikoresha kurushaho. Ririya buye rifite imbaraga, bivuze ngo uyu mwana nawe ubwe atazi, azi bikeye, azi bike. Uko batinda kuribona ngo iyi si igarurirwe n'umwijima, ibibi birimo biravuga ngo ubundi ngo ntabwo tugomba kubaho nk'ibivume cyangwa ibicibwa. Iyi si natwe yaba gakondo yacu. Uwo bahinduye nyakabwana mwaramubonye. Ukibaza ni iki? Bizaherera hehe? Ibuye bazaribona cyangwa savimbi ndari? Ibyo ngibyo ni ibintu mugomba kubona mugasobanukirwa kubera ko mari ifilime bayise ikibi. Hey! Buri mwanya barakubwira bati umuntu umwohereje kuzimu ejo mugahura wabigenza ute? Ikibi cyagarutse mu isi, ntabwo kigomba guhera epfo iyo ngiyi kuzimu. Kirabohowe, kiza muri iyi si nakibemo kibane n'ikiremwa muntu. Ibingibi nibyo twamenye muri episode yatambutse. Uyu mugore ikibi gikomeje gushaka kumufata, gishobora kumukoresha kugira ngo kigarurire aba bana. Twarabibonye. Episode ni kane. Umugore baraje baramuniga bamutaka uwakajwiga, barajwigiriza imbaraga za fiyongeho zose barazimanura. Nicyo gihe umwana we ararangaha arabyumva, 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 abyumvira kure. Nta kintu numva. Nta kintu numva. Hari umuntu barimo baraniga umwana yikora ku ijosi ahita asimbuka. Arimo arabyumva. Hari umuntu barimo baraniga. Hari umuntu bari kuniga. Kubaniga umugore arimo arabyumva. Hari umuntu bari kuniga. Hari umuntu bafashe mu ngoto uko byamera kose. Umwana arabyumva. Hari umuntu barimo baraniga uko bamuniga nabo arimo arabyumva. Umwana agomba gukora uko ashoboye. Iri buye ntabwo ari iryo kwirinda, si iryo kurinda umuntu umwe. Iri buye rifite imbaraga n'isi yose. Hakuno umwana iwabo yarahavuye. Filime itangira babanaga na muzehe, aho ngaho ntabwo akihabarizwa. Umwana asigarana mu mashyamba aba yihishe. Umuntu wese baziranye ibibi bimugendaho. Umwana niyo mpamvu agumana na mushiki we bonyine bafatanije urugamba. Uwo baniga umwana ameze nk'uri kubyumva. Ibyo byo biraba. Hakuno hari ukwereka mu mashyamba, hari umuntu mukuru uri kuzerera mu mashyamba, hari undi mwana mutoya ku yagatambutse agize gutya. Bayikira gira gutya, hari utwatsi yafashe, utwatsi yafashe arebe ko yamuzanzahura. Umwana ameze nabi, ibimugendaho ntabwo byoroshye, ntabwo byoroshye. Aracyari n'umwana mutoya. Erega buriya hari n'igihe ibintu nk'ibi ngibi byakabaye ku muntu w'umugabo
ariko abagabo byakabayeho abafurafura usanga ngaho mu mayoga ininja iriya buye banarimwe yahita ritanga agahita avuga ati njyewe munyihiri munyaboneshe mukaba rinywere mu kwezi mbaye amwaboneshe mukaba ringo ugiyeno ngudupeti tubiri buri munsi ngaho umugore baragiye baraniga ibindi bitwara bibonye muri episode yatambutse barangije kumbi gahunda si uko mwica gahunda naga ari uko mwica barongera aha maze guhaguruka icari subira hasi kiri gifite imbaraga kuri buri muntu rangije kandi uko muri pubera arongera chow ibitwara abonye muri episode yatambutse umugore uko bakamusize ahangaha ibintu ni uburyo isi ya satani iraryoshye bite sha hakuna umwana binikira umugore ni muzima kanya tata kuwa kajwiga satani yamugezemo niririmo iramukoresha dore ngo ni umwana mutoya akana gatabara kaniza musaza wako aratabara yari yabyumvise bakuva kare ku ruhande ushaka kumwica gurutse mushikiwe niwe bafatanije urugamba niwe bakomezanije mu nzira igoye kugira ngo barebe ko bazabona umuntu uzabafasha ibi bibera bazengurutse satani mwabibonye umwana ndanirwa yohereza undi ibu yararishaka uyu bamurozi nze gurikira be ko yamuvanamo ibirozi ajugunye ku ruhande turi ibirozi abantu bararoga watanze iryo buye tukabaho koko oya iri buye ni imibereho y'abantu benshi ntabwo ari twe twenyine watanze iryo buye tukabaho mukabaho kugeza ryari mutanze isi yose si ubundi mwabaho mukazabahe hakuna arukurura numaze arimo arakurura ibiki ko yagakuruye ikote ibuka ikote rero se zakurya yaranagaritse nuko arikurura agahita yambara ku kanya arukurura ikote gutya nindera ibi ni iki Ninjye mwami wawe Icyo nshaka ni ibuye ibuye akira isarabwayo nimwe bifu barabyarura amagingo we ibuye ryabaye ibuye shaka ibuye rifitwe n'umwana urambaye igikanzu cy'umweru ndashaka ibuye rifitwe n'umwana wambaye ikanzu y'umweru ntagariri uranyumva kandi gira vuba utabara ubuzima bwawe nk'uko se mukurisha natangiye kujya gukoresha abandi bantu nimba turabona iryo buye tabara ubuzima bwawe utangiye kujya gukoresha abantu benshi arabizi umwana aracyari muri aya mashyamba umwana ni ahantu arajya ibuye rigomba kuboneka arangije do fayi kumbe hakuno dore umwana ufite ibuye uyu mugore dayimoni rero amaze kumugeramo ariko yayimukuyemo aho rero wa mwana we ngwino tugambane yavuga ati iryo buye waritanze tukabona amahoro n'ubundi ni mu mashyamba uyu mugore dayimoni yamugezemo kuko yamugeze urabona ahantu abagore batsimba hehe arangije kumba umugore ubanza agenda n'amarozi dore ngo arapfuka umwana umunwa n'amazuru ko yagahumetse hasi abagambanyi nabo ari ku ruhande rwawe na bibiliya bivuga ngo abanzi bawe bazaba mu nzu yawe yewe bivuga muri bibiliya nimba ari he simbibuka ariko nusoma bibiliya yose uzabibona ntabwo nzi abantu byanditse ariko biri muri bibiliya uzahere mu itangiriro rugeze mwihere mu byahishu akimara kumusinziriza uwo bagerageje kurwana bakamuvura bari baziranye ibuye yararifashe ibuye ryari ryarabuze bakoze uko bashoboye kose bakarirwanaho bakaririnda dore ibuye ngo araribona singiye gupfa nzira ibuye ntazi iyo ryakomotse dore ibuye ngo araritwara umwana bamusiga aryamye ibuye bararitwaye uko yagakangutse umwana agiye gukanguka ibuye baritwaye kera n'ejo wabigenza ute
ibuye bararitwaye umwana arabyifata mate yaraye kuzarindira ibuye iri buye daimondi naribona rifite imbaraga zihambaye ibintu biraba bibi cyane yatangiye kwisaka araheba ibuye rirabura bararitwaye hejuru y'ubujiji atari uko bamurushije imbaraga daimondi ari gutega imitego myinshi umwana ariko ntagucika intege nimba ibuye baritwaye ngo amakuru uko ashoboye kose akarigaruza dore uwatwaye ibuye ikibi shitani shushu ikibi we shitani sheri ibaze kugenda uhamagara ariko gurya ikibi bebe mwana gizanga ninde uhamagara urara abantu ngo baruta bari gukora imibonano mpuza ibyo bintu turabivura karuta ngo satani n'amahembe hari gucya kuko mu mugore bariko rukwa yaketse mbyanga dore buye ngo arongera kari hata na kubera guhuzagurika n'ubwoba ibuye kwa kari hataye turi muri rya shyamba iri sibuye ryacu mushiki w'umwana arongera araribona ikimisheri ikibi nacyo kivayo aha ikibi kumbe dore ahantu bahisha yisatse mwi twa twenda twimbi ibuye ririye utambwira ko wamamagara iyo ubusa we ndahamagara abakurambere ubakiniraho abana babana muri ibigoryi rero nka muntu gupfa mwese mugashiraho muri ibigoryi niyo mpamvu mugomba gupfa mugashiraho mwese wowe urazana ibuye ngaho warangiza rimwe ubundi baca umugani mu kinyarwanda ngo umukunzi w'impyisi niwirya mbere we nukorera satani ntugire ngo azakwishimira cyangwa umunsi umwe aguhembe ahubwo abavuga tureha we buriya ni shwadire uriya we kumanuka ikuzima ejo bundi tugashyana hey! Hakuna umwana yaragiye ariheba ibuye yemeho ryarengeye nyamara twabonye agashiki ke gatoragura ibuye ibuye riracyahari uriya bakubwira ngo icyo imana yakugeneye nawe ukizajya wapi bimeze bite wapi nta kuntu bimeze ibintu bimeze nabi cyane umwana arangije arisaka ikibura arakizi ibuye yongera araribona icyawe ntaho kijya nyakira ibuye aba bana n'ubundi bombi n'ubufatanisha urugendo uko ari babiri ibuye arabanza arapima neza rifite imbaraga umwana ajya agakora amapirate menshi arabizi warizanye niyo bafatanije urugendo guhangana n'ikibi abandi bose ikibi kirabakoresha bakagerageza kugenda bamutuburira nk'uriya mugore n'iki ibuye barongeye bararibona byibura ari amahirwe yuko bakomeza kuririnda gusa ni abana batoya iyo Imana igiye guhitamo umuntu uzayirwanira ntago irebe ibigango gusa vimbi ko duhurira mu kabari kuki avuga ijambo ry'imana imana yamisemo ngese mugira ngo murahamagarika muri bane wabona buri imana iyo yanumye kubasinzi bene data jya kubwiriza mu kabari kavuga ati ariko ntiwajyayo uri soba ayicupa ntazabura jya ugenda ariko numara kunywa utangire ubabwire buriya naratoranijwe nasizwe amavuta noneze umuntu nka furafura mwahurira utagiye mu kabari ava mu kabari arara mu kabari bagakoropa bamubwira ngo zamura amaguru bana dukorope ibaza umuntu umpamagara ku wa mbere ngo uriyese ngo ni muri ka kabari nangaye Nyamirambo ku wa gatatu namuhamagara ndacyari ahandi ku wa kane ndacyari ahantu n'ahandi na aderesi hakuno dore hakuno ngo barafatanamo imwana ibuye aracyari ifite kohereza biranga barakubeshya ibuye rifite imbaraga tugende ikibi baragishoboye ibuye ryabuze neza ikibi nacyo kandi ntabwo ari ubundi bugome ni iki akeneye kuzura nyine ikibi gikuru cyane ntabwo turakibona nicyo gituma abantu kikabashyiraho n'iterabwoba barancitse mbwe ngo icyari umuyonga kizahinduka nyoko ijambo nyoko rivugika nabi icyari umuyonga kizahinduka mama wawe sibyo
gutyo byibura ako kanya ruwaje oya mugabano bwa mbere tumubonye sanana kantu kameze nk'agapupe kango kamada umva ibuye naryo mfite na imana y'iki haruwaje tutazi nije mana y'ubusa nije mana y'ubusa ugomba kubonira ibuye ugomba kubonira ibuye ayo imana y'ubusa nyine ubwo nawe urabyumva ni imana y'ubusa nyine ntabwo ari imana y'umuntu wariwe wese imana y'ubusa niyo mpamvu ugerageza buriya uzasoma igitabo cy'umugenzi nugenda ugasanga ngo umuntu madamu ongera uryame usinzire mu mahoro imana y'ubusa niba mwibuka episode itangira uramusore bamubwira bati tugiye kohereza imana y'ubusa nimba akazi kakunaniye nibona iryo buye mbere yawe n'ubundi kiremwa muntu abantu bose bazapfa nk'uko bisanzwe ariko ntabwo bagikeneye ko umuntu yiga ubuye aba ari umwe dore ngo barohereza undi wa kabiri avayo uwa kabiri nawe arareye ngo agomba kubona ibuye uyu nguyu nawe agomba kubona ibuye kugira ngo arebe ko yakongera akagarura nyina biragenda gute ninde uritanga undi ese ufite ubuye wari tayari kurirekura waba warigeze upfa pfukama wa kigabo ako wari wapfa ko warapfuye ntiwakabaye kuvuga ibyo bintu iyo warapfuye ntabwo wavuga ayo magambo warapfuye ntiwavuga ayo magambo aba bose batumwe n'umuntu umwe ariko bari gutanguranwa ibuye bivuze ngo bagomba no guhangana wabatumye n'umwe ariko buri wese aragira ngo bari wuri cyuma ndakuziye ndakuziye rero kanze nkwice kanze nkwice niba uri muramenyera rukumbe wamenyera ni mubi ni bwe kivi kuzibazanya barasoma shya imana y'ubusa dore umugere amenye barayakure uranyubikiriye uranyibye niteguye ndacyaza rimwe agatuza barakarangaza uyu mugere wari urenze dore ifoto dore ifoto njye yari ibintu bimbaza cyane ngiye kumva ngo umuntu arifashe ngo filime nyarwanda ngo nta mugeri ubamo uyu mugeri koko tuvugishije ukuri tuvugishije ukuri uyu mugeri arandi hano muhuzi ndetse ndebera umugeri agatuza njye ndakuziye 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 do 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 biranga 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 dore umugeri w'amenyo ndacyagaruka ntabwo birarangira rimwe agatuza agatuza y'ubudatu wana wenda nuko bano bantu baba bavuye kwa satani ntawamenya baba bakomeye ariko ubundi uriya mugeri ni wa mugeri utera kanseri kanseri y'agatuza bagahita n'ikindi gihe n'ikindi gihe n'ikindi gihe umwana w'ikibi umwana w'ikibi imana y'ubusa yararebye n'ubundi nta bantu mbere y'imana icaho icaho kibuno mpamaguru ubundi ngo iyo byanze uriruka niba ushaka gupfa nk'intwari bazakwica ariko niba umubona byanze cawu hunga hunga hakuno barakwereka uyu nguyu w'amadayimoni yaramuzahaje buri dayimoni ije irakoresha abantu uko bagakomeje komeza urugendo byibura kubera ko ingabo za satani ziri gusubiranamo uko ingabo z'ikibi zisubiranamo niko babona agahenge niko babona agahenge gusa urugendo rurakomeye urugendo rurakomeye pe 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 urugendo rurakomeye baje ahangaha bageze ahangaha du uyu mugore mada mada cyangwa gutyo cyangwa du ndebera dore satani tuza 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 tumureke oya mfite uburyo nakongera ngo muhinduramo umuntu oya tumujyane ashobora kongera agahindukamo umuntu tumusindagize aba bana nta mutima mubi uyu mugore barabizi nubwo abona bagambanira buri kanya ntabwo ari we arakoreshwa arakoreshwa nonese ni gute umuntu anywa amakesi abiri yabyira adakoreshwa furafura buriya ugira ngo ni umuntu nawe ntabwo aba ari we ni kwa kundi ugenda ugasanga nk'icupa yanyweye ni rimwe andi yose ni amadayimoni ajya anywa mbese ubwo ni nk'umuheha w'amadayimoni bamunyweramo n'ukuri wenda hari abantu baba bazi furafura muri filime ariko mu buzima busanzwe hari umuntu wanywa kuri uretse amagini ngiye ngo savi wange uriya agacupa se ntajya kunyara ngo erega ya kese yashize kawu
mbere nabanje kugira ngo yenda ahita agenda kazigurisha ku ruhanda aba yazinywe amakesa abiri ari umuhanzi waririmbye ngo ngo no kuzivanga abona ari toto aranavanga kuwa mbere uriya musaza anarindi muri kaka bari kuwa gatatu ndacyahari aranywa hakuri dore imana y'ubusa ariko baze kubura imana y'ubusa ntagaruka kuvuga ngo ni imana y'ibintu bidafa nta ni imana y'ibintu bitariho bitabaho abana batangiye guhigwa n'abantu bagera muri bangahe babiri imana y'ubusa nase n'umuhungu w'ikibi abana barabigenza gute barabicikira hehe biragoye pe ubwo rero by'umwe ariko mureke dushimire umuntu wateguye aka gafilime nyandwi ni nyandwi bari umwana wa karindwi ibazi waba abana babyaye barimo n'impanga harimo ngo bagakuru bagatoya baba minani bari umwana nyabyenda bari umwana wa cyenda noneho macumi ubwo bari wa cumi ha ni ibintu birebire nzabasobanurira ubuta twikomereza gusa filimi irahari mukomeze kuryoherwa n'ibintu byoroshye cyane zacutv.com filimi muyibone filimi kandi ntabwo iri butinde ntabwo dushaka kuzana bya bintu byo kuvuga ngo episode isohotse mu kwa mbere ngo mu kwa cumi n'abiri muzabona iya kabiri ngaho ibaze